Nitube intwari. Intwari zakoze iby'igiciro udakina, ntabwo bigomye igihe cyabo n'amafaranga gusa, ngo ahubwo bahirimbaniye kurengera Ubunyarwanda kibi na cyiza, maze batanga ubuzima bwabo. Reka mbaratire ubwo butwari. Ndavuga imanzi imena n'ingenzi. Twanabonye ikiguzi cyabyo, byaduhaye amahoro arambye, byanatwubakiye umuryango. Nk'Abanyarwanda tubyina intsinzi. Yego, rwibasira ntambara, rutajya imbizi n'urwango, murava utarangwa n'ivangura, Umunyarwanda w'inyangamugayo, Major General Fred Gisa Rwigema. Reka mukeze. Ninde utamukeza, utaratatiye Ubunyarwanda, akanyura mu nzira y'ubutwara, akabiba za mbuto z'umurava, akaba imfura mu mfura z'urugamba? Gisa akagamburuza ibigwari mu kubohora igihugu cyacu, akenyera intego, ashinga inganda, avira icyunzwe ka gitumba. Gisa atabarukana ubutwari, akenyeye umwambaro w'urugamba. Umurage mwiza yasize atanze, nk'abato twawukomeye yombi. Reka mukeze. Reka mbaratire ingabo zizwi. Ninde utazi keza? Reka mbakeze. Imanzi bakoze by'igiciro maze batanga ubuzima bwabo. Reka bacanirwe uruti rwose. Barema ingando zifite ingamba, barema ingamba zifite impamvu, bahashya urwango, bagira inyota yo kubohora igihugu cyacu, babiri icyunzwe, barema icyiza, nuko u Rwanda rugira icyanga. Imanzi ninde utazishima? Reka nkomoze ku bigwi byazo. Reka mbakeze, reka mbakeze. Bashimangiye Ubunyarwanda, bahashya icyitwa ikinyoma cyose cyadusenyera umurava, bityo bakura inzitizi zose zabasibiza urwo rugamba, baraga intwari z'Abanyarwanda umurage ukwiriye w'ubutwari, ko aho kurenganya Ubunyarwanda waburenganura mu mage, no kubupfira wabupfira. Inyange ninde utabashima? Reka mbakeze. Bahirimbaniye ubutwari. Inyange berekanye ko imanzi itagosoreye mu rucaca. U Rwanda rwari rukiva imyuna, imyaka ibaye 3 ruvutse, umubisha yigaba kurutera agira ngo wagatuvutse intwari. Umubisha akankama n'igitsura, asohora ijambo riba amoko, ndetse abakangisha intwari agira ngo ahari ubwo Bunyarwanda budohoke habone urwaho. Nyamara Nyange bahaba intwari, maze uwo mwambari w'ubumuntu, maze abo bana nakizo ntwari, maze iyo Nyange ituruka Inyange, ikenyeye inkindi y'Ubunyarwanda, ishikamye ku ngabo y'urukundo, itayoba mu nzira y'ubutwari. We ntiyareba ngo ni mutoya cyangwa bamuvutsa kuramba, asubiza nta mbebya n'ikimwaro ko ikibahuza ari Kanyarwanda, ururimi rwabo ari Ikinyarwanda, bavoma isoko y'Ubunyarwanda kuko bahuje nk'Abanyarwanda. Ngiryo ijambo riruta ayandi, ngiyi impamvu wanapfira, ngiyi isoko twanavoma, ngiyi imvano yo kuba intwari. Umubisha rwose aho yaratsinzwe imbere y'Inyange zaha Inyange, maze umurunga w'ikibahuza bawushimangira bawupfira. Reka mbakeze. Nyamara nawe waba intwari, nyamara nanjye naba intwari, nyamara ntabwo bisaba imyaka, si diporome bisaba nyinshi. Ngiyi intego twagakeje, kwigobotora ayo matiku no guca inzangano n'inzika, niyo moteri y'Ubunyarwanda. Yego, nitube intwari. Uwiringiye Imana agata se ninde utamukeza? Reka mukeze. Dore yakereye Ubunyarwanda ubwahashyiringaniza mu Rwanda, ntiyaripfana imbere y'abantu bari bashyize imbere amoko, baha agaciro ikene wabo. Ntiyabakeza ubwo arabacyaha, maze babereka Ubunyarwanda, kandi aberera imbuto nziza, agatatabarukana ubutwara, akenyeye umwambaro w'ubutore. Reka mukeze, reka mukeze. Felicite Niyitegeka ninde utamukeza? Yanze kwizitura ubumuntu kwa Mutagatifu Pierre wo ku Gisenyi, ntiyitaje kuko adahigwa, aheza icyizere n'agipfira, ntiyaha umwanya inzira ya moko, ndetse umuvandimwe warashega ati igihe usezerera abo bantu Imana yabo yabatanze, njye ubikubwira ndi koroneri. Maze iyo ntwarane ntiyakangwa ko n'umuvandimwe yamuhannye, maze atabarukana ubutwara aho kudohoka ku Bunyarwanda. Ninde utamukeza? Bwana Rwagasana Michel se ninde utamukeza? Reka mukeze. Iyi ndakumirwa ku rugerero imena yarangamiye kunesha, kugera n'aho abizira yiziritse ku bwema bw'Abanyarwanda, yarazi iwacu ntagahogore. We ntiyatengushye Ubunyarwanda ngo abone wenda umwanya mwiza ari guhabwa na Kayibanda. Bwa butore wasize utanze twabutoye burya umugenda, urugemwe rwiza yasize ateye rwo kuba inyangamugayo nkeza, n'Abanyarwanda barawukeza. Reka mbakeze. Dore hari inzira y'amatiku yari yatoteje Abanyarwanda, ndetse yateje ubukene iwacu, nyiri kubatwa agakora acungwa, bwaba bwije akagwa agacuho, nyamara yaba ikaba amacunda. Tugeze ahagahaza intwari iterwa umuntu burya n'inkundi iciye iteka iveho burundu, buhake bwimura intebe iwacu, kubaka byasigiwe amatungo, ubwo Nyarwanda baratabarwa. Mutaratanga urugero rwiza, maze agaciro k'Umunyarwanda agaha umurongo, yanga amoko, we ntiyatatira Ubunyarwanda, maze atabarizwa nk'umutoza wanze itoteza n'ubugwara, yakoze byinshi agira u Rwanda bimena imbaza mihigo nkeza. Mutara ninde utamukeza? Reka mukeze. Nitube intwari natwe rero, nitube intwari zizira ubwiko, nitube intwari zira gusenya. Intwari bakoze iby'igiciro maze batanga ubuzima bwabo, batubereye n'umusingi, batubereye ingemwe nziza, imitima yabo igira ikidodo igihe babonaga ibibaye ko Ubunyarwanda buri gusenywa, babubereye ambasaderi. Gira ububere ambasaderi, gira ubukeze ubwo Bunyarwanda, nutubera inyange ikwiye niko kuzakenyera ubutwari, kandi uzashikama gitoro, ushibuka intore itari intati, ukeze neza utsinde inabi. Kandi twanabonye yuko ko kuba intwari atari imyaka, ubwo izo nzitwazo zose zaduhindukira ubugwari. Nitube intwari.